Ngaho ndekura nkubwire. Cyokora ndaje mbwire mama ko yabyaye umurozi, kandi umurozi. Areka ni umurozi. Ndaje. Hello, muraho, mwaramutse bakunzi bo kuri Nana 250 TV Show. Mwakibaza ngo Nana wanyu ari hehe? Nana ubu ngubu tuvugana twebwe ni mu gitondo, Nana araryamye, natumijeho umukameramani wiwe mu ibanga rikomeye cyane ngaze mwereke utuntu twikorera. Ubu ngubu ndashaka ko dukora prank. Noneho Nana kubera ko musize aryamye, ngiye gukora breakfast, ubundi murebe ibintu biri bubere ahangaha. Muze tubane dusubire nzanye breakfast. Ubu Nana aracyaryamye, nsoza gutegura breakfast, nzanye ibintu akunda, umugati ni ibintu bye, breba iki, umva muraje murebe. Muraje njye kumubyutsa. Nzanye n'ibindi. Side Mureti mwabibonye. Kanzana icyayi vuba. Ubu noneho nagira nkamuhamagara, sibyo? Kanze muhamagare, ariko iyi breakfast murabona ntamwitayeho, mwayibonye. Reka nze tumuhamagare noneho rero sasa mwiyumvire Nana wanyu mukunda, ibigiye kubera hano ni amateka. Ubukubye noneho turaje duhishe ku buryo atari buze kuyibona, sibyo? Sawa. Iyi breakfast nsizemo imvune. Ariko noneho Mana yanjye, noneho winyaye mu isozi bisa, noneho nindavuye kubibona. Urabibona utese ahubwo. Urumva Mutesi ibintu byamubayeho. Yabawe se n'ibiki? Ni urugingo rwaretse kwifungura kumva nashaka ko imyanda yihungiza ikajya mu nzu. Udufatisheho. Babarira, ntabwo ategereje simaguruka. Urumva Mutesi akora wa mugore we yari afite ubunebwe, sinzi ubunebwe, mbyuka ndumva wagira ngo nanarwaye harira izuba. Mutesi nyine ngo umugabo wiwe ejo yagiye mu kazi, naho ngo umugabo we yarigiriye muri bya bindi byiwe, muri bya bindi byiwe. Noneho arangije ngo aramubwira nimugoroba ngo umva chéri, ahamagara ati nyine bébé, ati mu kazi, akazi kabaye kenshi byataye. Oya, mbabarira. Ati Wibwira. ndarara mu kazi, naho icya kigabo kiba kirariye ku ndaya. Hakusuba. Abagabo Abagabo b'iminsi Mana njye narumva, reba we Mutesi aratwite sha, njye None ukuntu ari, ubona ukuntu ari mwiza. Ntakitahira ndi urumva. Ndumiwe. Ah, nawe gabanya amagambo mu buryo bw'umusore n'ibiki. Aho urumva biba bitababaje ariko. Birababaje, none se we yamushatse atamureba? Urumva noneho Mutesi ngo mu gitondo nyine umugabo yamubwiye ngo yaraye mu kazi. Mutesi ntiyabigiraho ikibazo nyine, yumva ko just nyine ari mu kazi. Mu gitondo se Mutesi ngo yagiye ku kazi. Tambwira ati ntabwo Ngo agiye ngo yaje. sinzi ibintu yari agiye kumwaka, sinzi ibintu yari agiye kumwaka, nawe agaterekana nanagira nyine munakira umugabo imyenda n'ibiki byose, kuko ngo yari yamubwiye ngo afite akazi kenshi, ngo n'ejo ahubwo nzakomerezaho. Noneho Mutesi agiye ku kazi. Waba gusuka n'icyayi Imana. Mbanze mbanze mubwire. Mutesi agenda agira avuga ngo ati kuryoshye mwana ntabwo niba icyo cyananiwe guteka n'umureti, noneho ngo nshyiremo inyanya byaranze. Ntabwo ariko ukwiye gusiga guteka kuko wazanadusebya. Ubundi guteka wabyo nzi icyo. Urabizi. Ntabwo ari urya ibiryo. Wenda abizi yuko ubizi ko se niba utazi guteka umureti urimo inyanya ubwo uzi iki? Ubwo ntarashaka kubiteka, kubiteka se bisaba iki? Cyo mukundira wihagarara. Umva nyine Mutesi umugabo wiwe mu gitondo yahamagaye ngo boss niba yambaye wakene saje simbizi, none njye ari kubimbwira ari bifite n'ibitotsi narashiriwe, none numvaga ari kunsetsa. Ngaramubwira ngo yandikira boss wiwe ngo uyu munsi ntabwo ngo ndi buze mu kazi, ngo madamu yarwaye, ngo ubu ngubu ngo. Kwa muganga. Kandi Mutesi yabanje Yagiye kwa bosi yabirangije. Yahise amwandikira amubwira ati: "Ahubwo sinzi, utegura icyo uri bubwire umugore wawe ukavuye hano mu kazi." Noneho Mutesi birababaje ko ndumva binasekeje. Noneho Mutesi ndabatseho mbese umeze ngo nabyo si ngo nsubire ku kazi. Iyo anatwite noneho. Ngiye babo, nsubire ku kazi. Wenda buriya Bigenze yikoroze. Naramubwiye, ariko njye naramubwiye ati: "Niba uzi ko ibintu bigenda uriya mugabo we asanzwe abizi ko amutera," ntabwo ati ubundi wagiye. Ubundi yajyaga he ahubwo se ubwo niba yari abizi koko? Si birangiye, ngo umugabo ngo ahita ajya mu kazi, ajya mu kazi nyine, ngo abaze gukora uramubwira ngo bwa bose mbese ubu koko bwose wagiye kuncumbikira, ngo ko mbona uriya mugore ngo ntari kumubwira imbere. Ubona ntabwo ahubwo tutari no kumviriza. Ngo bosi yamubwira ati: "Reka reka mubyihorere, ahubwo umva uje kumbyutsa mwiya Mutesi itarambwira uko byarangiye." Niba ikigabo cye cyatashye nawe cyagiye iki, none yabimbwiraga ari kurira, agiye kumva biranasekeje. Ako nana nuko mana. Noneho ndabagisha inama ngewe ko Banze ntarashaka wiyumvire. yajya abigisha mwebwe Wiyumvire. mwashatse, njyaba mbaza iki? Reka n'umushuti wawe, umuntu mwiganye se, mana yanjye. Ariko mba mubwira, none arambwira ati: "Gushaka wihuse kuri iyi muntu ntabwo yaba agisoza ishuri n'undi agifite n'ubujiji, ndashaka ashaka ibyiza." Ushaka Se ko mba mfite umugabo iseseme. Iyo utinze birapfa. Mba mfite iseseme. Sisitemu uzikuye hehe, mana yanjye, muri iki gitondo ngo usigire za? Nakayambwira. Ntabwo wayi ubundi ubu uzazinyishyura we. Njye nabonye mureti si ibintu nabyiteza, reka reka. Umva umureti, ndabizi ko ari cyo kintu cyawe. Watetse icyayi se cyane igikoma? Ncyayi numvaga nshyushye, numvaga ntarimo ari mu none. Ubwo Mutesi finally byaza kurangira bite? Mba ntabwo mbizi, narakima arambwira. Ese uko mama yakoze mwavuganye? Ntabwo Yarandutse nsanga turavugana. yambuze. Ntabwo turavugana rero. Njye ntabwo icyo cyayi mbimenye kuri kwisi ikintu ntabwo nakinywa cyose muri iri zuba. Umva, izuba se ko risigaye Izuba we rigira. iyo ubishyira mu nzu, ubundi we wazanye hanze wiyi. Hanze shase mu nzu noneho ibaze nyine niba uri kuvuga hanze ko hashyushye. Mu nzu haba none za muzu harimo izuba? Ntabwo ririmo, ariko ryaramutse nose nuko hari hameze. Ega nawe watinze kubyuka saa 3 nyine, hariho irindi zuba rya saa 3. Izuba rya saa 3 turi saa 5, kandi nawe mbamo n'ufite ikibazo. Neza nzi kwibonera, ndakwibujije. Neza wenda Ushyiramo agasukari. Niba aya masaha ubyutse ugiye. Mbyutse. Njye gahunda nari mfite uyu munsi, nari mfite gahunda ya saa 11, ariko ntibyuka nka saa 7. Tere mu nzu se, mana yanjye, yishyuwe nyinshi irangwa. Narashyiramo mo gake. Mana, abagabo uzi ko abantu bagiye Wakoze kuzatuma mu abantu uzarangiriza wampaye nk'ikiyo. Uri kumva, uzi ko abantu bagiye kuzareka gushaka kubera abagabo imyitwarire yabo bafite? Nk'ubu Mutesi ukuntu yitonda, wambwira ngo uriya mugabo ni nk'iki kintu aba Ntabyo kwitonda. yabura. Nayo impamvu atuje ni uko bamuteye iriya nzu, batamuteye iriya nzu. Yari kwitahira buriya disi, ukuntu ari cyiza, ari igitesi koko sha, izina ni ryo muntu wamunyereka. Ntatete. Arimo aragira, arimo arasarira ku kazi ati: "Umugabo wanjye ari." Ariko reka nkubwire, wariye, wanyweye, ubundi wambaye, nta n'impamvu yo kwirirwa wisiteresa, wishyushya mu mutwe. Ubwo ibyo ngibyo yashatse nyine nibyo yabonye. Iyo aba yituje nta n'ikintu yari kubona. Ibyo shaka biramurambana byamutese, ibyo ni ibyo none se undi Umenya ko ari inshuti yawe, ariko Yari njyewe inshuti yanjye, birambabaje. nanamugira inama, ariko njyewe ntabwo umuntu umbwira ibintu byumva. Ubwa mbere arabizi ko byagenze, narabikubwiye, naramubwiye ngo akumva, none se ubu Gusa bazakora iki koko uriya mwana n'ukuntu akiri mutoya? Umugabo yakora ibyo bintu ntutwite inda ya mbere, ntubure kugenda, ibyo ni ibyo. Hanze kugenda niko kugira niko gukemura umuti w'ikibazo. Ntabwo uzongera ugakenera gushaka. Hari igihe undi washaka ari wasanga noneho afite ingeso zirenze izo ngizo wahora ushaka. Ukamara amazu. Nta bukwe mfite, umva nkubwire, nuza Ndeze. Nanjye Nanjye nateguye. Nanjye nuza. Ahubwo urampemba mwana, urampemba, uransohokana. Musohokana kubera icyayi se? Ahaza, umva Ntabwo nkubwire. Mba nakwize ngo turebe ko watora n'akabiri, basi waratunaniye. Njyewe nkabyibuha ngo udatekereza nkawe se. Ibyo udatekereza. Ababyeyi barabyara ni ukuri sha, wumva njyewe uko ndi birampagije cyane. Cyane ubunebwe. Umva nkubwire, ufite icyo uzampa kuko ejo bundi mfite ubukwe bwo kwa nuza nzajyamo, mfite ubukwe nzambaramo bwo kwa wa mukuru wa Jojo. None se ushaka iki? Ushaka iki? None se umva mu mutwe wawe ko ntasutse cash mfite, ubukene nta n'amafaranga nifite. Urababaje. Umva, nkeneye ya wigi yanjye. Wig yawe nzi hari wig yawe mfite. Cyoreye indi yibuke yigera hano imbere ya shinwaze se n'indi uyifite imyaka imaranye cyangwa ukeka ko nayibagiwe. Ariko urasetsa, wayiguze wenyine. Ibyo ntabwo bindeba mpano, ndayikeneye kandi umenye ko mfite sundi mu mutwe ufitemo ibyo ukora nimugoroba ntabwo. Umva, mbabarira, ndakwibujije. Ibyo ntabwo bindeba, niyo nzambara. Ahubwo ikindi kibazo mfite ni ikintu cya sape, niba noneho mfite ubukene buteye ubwoba, ntabwo nzaguma nzajya gukodesha mu mujyi. Gukodesha ntaho ugeze, nkugurize se ngo Ndaketse niba atarabivuze, mwana wa mama. Nakuguriza ariko mugushaka angahe? Ndumva ubukene mfite, ejobundi mama yarambwiye, yarambajije ngo ese watetse? Ndamubwira ati so ubizi nyapfa guteka. Arambwira ngo kandi ngo ukuntu bibaga ngo umuntu uzabura n'ibyo kurya n'uko bagapfira munsi. Ngo mbe nguhaye nka 5. Ariko mana! N'abataba 5 bya mama byaba bipfuka. Arambwira ati mbabarira, nta kibazo cyangwa nta kimwe. Arangira gutyo aho ushaka mbwira umureti utarangira nuko mbona waretse izuba nawe ufite umunebwe niba arwanya kuruka noneho nta no kwiborosa nta ki nta ki dore nk'urubanza. Ihangane. Umureti usaba ko utari kuwurya. Umva, kubera ukuntu mbona ndimo ndabyibuha, ibintu by'amavuta nabaye mbyibujije gakeya. Ese bashyizeho amafuka abiri ngo bigende bite? Ndaguhariye, ukure wishyire ku ruhande, nta kibazo. Yewe nkunda no kurisha nta kibuga barisha intoki. Ntari. Njya kugira umusirimu uba wigize. Uri ku karejime ubu ngubu abona. Noneho amatasi yanga kuki utazaniye parike kubiza inyanya nywera mu ntuza. Ntako se nkaguha keya ryari wajya wemera ko ushaka wasi mu byo ushima? Uzanyishyure cyangwa uze kunsohokana basi, dore ntabwo nduhishe, nta gafanta, nta kintu, n'akaburushete. Uwo mureti wose ukora uramusora kandi iyo ngiye naketse mara ngo cyaryoshye. None se navuga ngo ntuzi guteka ngo mwe na mwe uzaze wicare wige wigishe. Gutanze kubona izuba naragutanze ta, ndakubyaye, jya wemera rero wicare wige. Mba n'umuntu yatetse ibintu najya birya nta apeti. Njye niba niyo cyinshi apeti ariko ndabirya. Njyewe amatoza buri kanya. Nzotanga inzara mfite cyangwa wazibonye. Ndabona rero ahantu zitwite. Mbaza nkangahe? Kwande kwa 50. Ariko Sheri byaje gucamo. Nana yarekuye 50 ku nzara, ariko mana yanjye. Nazo bino icyo wagize. Gusa inyanya ntuzibona. Wapi cyo kwa nakoresha nyine rusange. Ese ahandi n'ubundi munsi abo nshuti wawe ariko murarambanyisha. Nayabonye nabonye. Atatuza. Ni ubwa kabiri kizaho asundaniza bitaga niba ari musongosore niba Njye noneho sinjya nkunda furati, mba mbona bitambere nongeye ndasa nabi, nkeneye kujya muri salo. Ndi mu rukundo narwo. Nimba hano ntashye ndaca mu mujyi ndebe ko bankorera, ndakabije sinkabije. Uransebya Mana, ujya mukuru w'umuntu w'umuturage Mana, uransebya. Urakoze cyane, niba ubona ndi umuturage ndagusebya se, ndagusebya iki? Ntabwo ndabikwemera, noneho uzaza ngutwara azagushyiraho iz'icumi cyo ukora wowe. Ni iz'icumi nyine yewe. Izo zo ufite ubwo ni Nanjye izangahe? nzongera. Si byari byiza se ntubibona? Manura w'inteza utanyuze apeti. Aha warya ibyo urya ko nagutekeye, njyewe nibere ku karejime n'ubu ibyaye ndi kwiyahuza koko. Ntabwo urya n'agato mu buryo bose. Sha ntabwo burya ni ukuri pe. N'ukuntu uryoshye. Reba byonyine ibintu ndi kwiyahuza, maze kurya imineke ingahe gusa icyo gifu umuntu Ntabwo wari urya. kuri rejime nasekeje pe, ndanababaje. Noneho Ese, washyizemo ibiti. Nashyizemo inyanya, ibitunguru, pavuro, amagi. Asuye. Sinzi. Si uryoshye se mani, si uryoshye. Murikere igisubizo cyiza. Urabona se ari igiti? Ngiye ko nzi ko nashyizemo inyanya, se uri kubibona? Izi ni inyanya? Yego. Izi ni inyanya? Yego. Ubu urabona ari igiti? Muhu, ushobora kuba muhu. Si uko bizara. None se urabona ari igiki? Hano se mu nzu babana n'uwuhe muntu wundi, ko nzi ko ari wowe? Urabona ari iki nashyiramo nayoberwa gushyiramo? Muhu, ni ibiki ungaburiye? Inyanya n'umureti n'ibitunguru. Ubundi se iki ni igiki? Ni icyogesho, ni igiki? Uyu mureti nawe utetse cyangwa? Ni njyewe nawutetse. Okay, iki ni igiki? Ni igiki ko ntari kumenya ni icyo aricyo? Ni igiki? Wa muntu uza kugukorera isuku se yaba yaje? Muhu, iyi ntabwo ari siringi yanjye. Siringi se yaba yagezemo gute? Nose muyibika mu byombo no mu bitunguru gusa, icyo kintu cyagezemo gute? Oya se, irashize. Ninde se noneho waje muri iyi nzu yanyu, ko ngenzi ko Muhu, uri muzima? Uri ikigoryi, uri Nabyikoreye. igiki? Nabyikoreye njye. Uri igiki? Wabyikoreye ibi ngibi ntabyo nigeze nshyiramo. Ni ibiki Ntabyo wikoreye ibi? nzi. Ni ibiki uri kungaburira we wakigoryi? Man, ugatuma nijya ibintu uzi ko washyizemo ibi ngibi. Muhu, wabaye, reka nkubwire, urabirya wabaye do. Ntabyo. Urabirya. Narya kuko njye ibyo nateguye ndi kubona ahubwo naza, ahubwo wowe waba wabyutse ukancunga ukaza ukabishyiramo nsohotse Muri iyi hanze. nzu ninde wundi twararanyemo? Ni njye nawe. None ibi ni ibiki? Njye nabyutse Mbese se ni nabyutse igiki? ngucaho. Ni igiki? Muho, hari imikino ubizi neza, ariko ntabwo sinjya nkunda Ni umuntu igiki se? unyinisha. Nyine ahubwo se Urabizi. kiba hano, kiba hano. Ninde wangiriye mu makariso? Ndamuzi se ahubwo? Ninde muntu ukeka? No hano hasigaye harimo amagini muri iyi nzu yanyu, nkaba nabizi. Nose ngiye nakoresheje igitunguru, nkoresha amagi, nkoresha amavuta, none se koko? Nose bibyajemo bite? Abona nta nubwo biri kumvikana. Utumye ndya umureti, ndawuriye, ndawurangije, nsanze wantekeyemo amakariso. Ngiye ntekamo amakariso? Ubundi se umutima wari bugireho kubyuka ngo ugiye kuntegurira ibi byose wari uriye iki? Muho, reka nkubwire, reka nkubwire. Umbwire se, umbwire iki? Ugiye urabona ndi Urayirya, urayirya, umva, reka nkubwire, muho. Naryo ntabwo ari njye nayishyizemo, ntabwo ari njye nayishyizemo, mbabarira cyane ahubwo. Moto urarwanira hano, urabibona none uricuza icyaha. Ntayo, ntayo. Reka, reka, urayirya. Mama, niwe reba ukuntu mpinduye. Reka unugire ikariso. Reba ukuntu- Waba uzi uburyo iyi kariso nayikundaga? Njyewe Waba ubizi? njyewe ibi bintu urabona ari njye wabitetse? Muho, reka Hamagara wa nkubwire. muntu wungu wanyu bahandi inyuma, wabona yaje akabishyiramo nabi. Muho, reka nkubwire, hari imikino, hari n'ubugoryi utakirirwa Reba ariko ujyana mu ukuntu buzima. ngize, reba ukuntu ngize. Uri kumva uri kuntera Njyewe urumva ibyo bintu nabigukorera? Uri mu biki? Ahubwo se wowe uri mu biki? Wanjye Ako hano ugaciringa ugahamagara wa muhungu wawe undi ugize gukora amasuku aha ngaha, ndebera ariko. Ntumva, ntabwo narya uyu mureti njyenyine ngo reka akumana uzi ko uri n'umurozi, uri umva kanze ndabwira mama cyo kuri. Ubu wakikora mu nda dusika ari ukwikora mu nda. Urumva ibyo bintu byashoboka? Reka nkubwire. Hamagara uriya muhungu tumubaze ibyo ari byo. Wamuhamagaye? Zano telefone. Ntabwo abakorera, ntabwo ari bo bakorera. Okay. Si wabona ni bo bakorera nyine. Wawutetse nawe, wawutetse kuva mu gitondo, ndakeka ko yaje, waba ubizi ko yaje. None se Wambwiye ko- Mana yanjye, mbigenze gute? Mbikubwiye ko ibintu ntigeze mbigiramo uruhare. Njye urabona najya guteka amakariso se nyobewe inyanya? Ngo ni iki Ciringa. cyakuzanye? Ciringa, mbabari nikize Ni iki cyanzanye, ntabwo cyakuzanye? naje nkakuraza. Waje kurara, uje kurazwa no kuntekera amakariso? Ariko se Ikasangira mbigenze ne ngo wumve yuko ntabyo nakoze? Ese ubizi gute ko yari imeshe kugira basi unayintekere? Wari ubizi neza basi wenda ko imeshe? Ese usanze atari iyawe wabigenza gute? Nyuma y'amakariso yanjye None ndayiyobera. se n'imwe yavuye mu iduka cyangwa uri umusazi? Noneho wampaye iyawe, si n'iyanjye n'iyawe. Muho, muho, dushobora kuba Waheraye tuvuga ariko ubwo ari njye nawe urusha undi imbaraga ninde? Wakuzi ko nabura wowe kurusha imbaraga reka Tubyerekane. Tubyerekane. Tubyerekane, urabona ibyo bikariso njye nabisibuke. Kurikana nyishugunye gusa nyishugunye nyishugunye. Ntukabone ubwenge we nta umva wowe urabona hari umucamiro umva wowe Mugo, ntabwo ubunzi ukina nanjye utanzi. Nakubonye Cyangwa rero ariko nta nakubonye n'ikintu rekura cyangwa n'iki na kimwe. nkwere ndekura N'iki na kimwe. Ndekura rero ndekura nkubwire. Umbwira icyo utashiraho wowe umbwira imyenda. icyo. Ngaho ndekura nkubwire. Cyokora ndaje mbwire mama yabyaye umurozi kamurozi. Rero ntumurozi. Oya, nemeye wanyica nemeye. Babarira mbanza nkubwire, barubanze wumve nkubwire. Urabona nakuroga nakikora mu nda. Sura amaraso yanjye, sura amaraso yanjye wowe. Ngo turwane tubyerekane. Narushye. Wowe mushaka kurwana nanjye. Narushye do. Ese urimo uraseka nanjye, urimo uransekera? Urabona ari igiki wakoze gisekeje? Urimo uranshinyikira wowe. Nemeye wanyica noneho ndabyemeye. Nakumenya nk'icyayi Oya, please, please, mbabarira, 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 mbabarira. Ikindi gihe. Mbabarira. N'ikindi gihe icyo nkubwiye. Banza utuze. Mbwira. Banza Ahangaha. utuze. Ndakuramo ndakwiyama ndakwiyama. Ako wose ubundi twarwana tukabyerekana aho bigeze, igihe wahereye. Ndakubwiye mvira ahangaha. Igihe Genda ugurire wahereye. imyenda umvira aha. Ntabwo mvuye noneho ngakora icyo ushaka, kora icyo ushaka. Mubu waretse kungerageza. Kora icyo Waretse ushaka. kunbyukiriza satani. Wambabariye, ndakubwiye ngo genda ufate. Wasaze, wasaze, wasizaye karitsiye yose Nasaze, wayimenya. Nasaze wa kigoryi we. Hereye nakwihorera ushaka iki? Oya, oya, turekere aho ngaho, tuza nkubwire. Oya. Banza uciringe nkubwire, ntabwo ari njye wabishyize. Agomba mubureka. Ngaho muhamagare. Ikindi gihe n'undi munsi. Ngaho N'undi muhamagare. munsi, Ngaho nyine muhamagare, muhamagare. Mu bintu uzankinishamo ntuzongere kumenyera. Ntukitwaze ngo waba uri mukuru wanjye. Umuntu agira mukuru we w'ikigoryi w'idabyo udafite ubwenge. Wasoje Ukaza kuvuga? kungaburira amakariso. Wasoje kuvuga? Igihe wahereye Ukaza wigize kungaburira umusazi. amakariso. Ese aya magi uzi ko umuntu yayatoraguye cyangwa ubusa? Ningira ikibazo. Nangahe se ngo mwishyure? Nyishyure ikigoryi. Nangahe? Wishyura ibiki? Yohe, wasaze washikoye, wigize indwanyi, wigize jet irahangaha niko. Se umuntu urumva ushaka iki? Nta kintu nshaka. Asa nk'umbwira uri Nta kumva kintu nshaka. Uri kumva ushaka iki? Urumva ushaka iki nyine? Mbwira. Reba. Oya, mbwira, urumva ushaka iki? Reba Mbwira. ukuntu uhinduye. Mbwira, mbwira, niwe ntegereje kumva. Urumva ushaka iki? Urabona ngo Uri ushaka umutwe wawe iki? ubundi ubwenge cyangwa nta bwenge kugira ngo Wambereye ubundi jye wambereye, ngwino. Habamo ubwenge muri Ngwino, uwo mutwe wawe. ngwino noneho, ngwino. Mundi. Ngwino. Muhuma. Tuza, tuza mwana wa mama, mbanze Ndekura, nkubwire. ndekura, Basi se ndekura. tuza. Icyo Tuza nkubwiye ubanze nsohoke unyumve. nkakubona muri uru rugo. Ndekura ndakwiyama. Tuza. Icyo Tuza nkubwiye. nkubwire. Icyo Tuza nkubwiye. nkubwire. Sohoke Tuza mbanze nkakubona muri uru nkubwire. Tuza nkubwire. Inzara zanjye noneho nazo ushaka kuzivuna. Inzara sinazo. Mucuma kuzikujomba nkazikujomba. Babarira ndabimeze nka shumureta noneho wanyica. Dore n'ubu ngubu wanjombya hose mu ijosi, ndimo ndokera. Reba. Uri kundeba ako gatuza kawe usa n'iryo josi. Ntabwo se wacirinze basi ukareka tukavugana? Waretse tukavugana mwana wa mama. Ndakubwiye ngo Ushaka iki? Mbabarira, mbabarira, singiye kukubona. Umva, sinzongera kukubona hano muri ubu buzima bwanjye. Ndakwinginze nkubone wagiye. Ngiye heza. Genda ukuremo ibyo ukuramo, wambara ugende, kandi ntuzongere kugaruka muri uru rugo. Umva, niba ari ibingibi byari byakuzanye kurara hano, nanjye nkayoberwa aho umutima wawe ukura, nkayoberwa. Nosa urimo urigira gutyo mo winshinyikira n'ikindi gihe n'undi munsi. Urankubitagura ingizi ibyatsi, wasaze. Ikindi Nakubwiye ngo tuza. Nakubwiye Tuza. nsohokera. Ntabwo nsohotse, ntabwo nsohotse. Muhoreka Ntabwo ngende. nsohotse. Noneho ngaruke Ntabwo mpagusanga. nsohotse. Nyine nze Umva kuhagusanga. nyine nkubwire, umva mbanze ariko nkubwire na Mu ako se wambabariye. waretse wanteze amatwi ukabanza ugatuza ukumva utuje ubwo wamahamuye. Uyu ni ngiri kugira ngo Uzi ko wamahamuye. Nijya ari kwifatishwa Nyine gutyo, tuza nyuma mu mutima wawe, umutima wawe uri gutera ngo tu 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 nka ndi kwa muganga. Watuze nkakubwira. Reka nkubaze. Ubu ntabwo ukora kuntera isesemi. Ndimutera isesemi? Ntabwo nakubwiye ko ntabyo nigeze nkora. Nkubwire gute? Jya urabona ubwenge mfite ari ubwo guteka Nabyutse ngenda amakariso. ndabiteka nyine buriya. Aho muturanye ubwo nibo babikoze. Uranyishe, ngaho tuza. Tuza, Mumbabarira, nta mbaraga mfite zo kurwana nawe. Icyo nkubwiye ni kimwe. Umva nkubwire nyine. Cungukaho, cunguka. Icyo nkubwiye ni kimwe, nkubwire hano nta n'ikindi nkeneye kumva. Rwose tubyarana abo ngabo. Uri Tubyarana abo ngabo. ikigoryi, uri ivoyo, ikigoryi. Urakoze cyane, uzankenera nagateguriye. Noneho nkubwire, wigenda, wigenda, garuka, garuka, garuka. Ese Garuka. urumva ushaka Garuka ko banzi tuze nakubwiye. Uri kumva Genda ushaka gakeya. Uri kumva ushaka iki? Reba hariya mu ndabyo, banza nyine urebe, reba hariya. Muho. Reba yo. Hari imikino ntajya nkunda. Banza Hari- urebe, banza urebe yo. Ntacyo It's a ndeba. prank, baby girl. Ntacyo ndeba, impamvu Banza ibyo ngire utuze. kuva mu Nana matwi wanyu mwamubonye, mwamubonye. Ngo hari ibintu ntakunda. Bakubonye wigaragaje, wa muntu utagira amahane. Mbabarira, reba yo. Ndekura, Ariko ndekura, ndakwiyamye, ndekura. Se wacirinze ukabanza ugatuza ubu imigeri n'ingumi ndiri ahangaha ibabo we utwo rurigaragaje. Reba hariya ariko. Amakariso. Reba hariya babanze bakubone. Mwamubonye, feel free, chérie, yari nshyashya inatetse, inatetse ni nshyashya. Ikariso ni ikigoryi nyine. Ntabwo ariyo. Genda uzane urebe mu yawe utayifite. Nanjye umva, nanjye mba nateguye urutuntu wankoreye, nateguye, ndagenda ngo uriye imeze nk'iyawe ngo ubanze usare, ariko ni nshyashya inatetse inabijije. Noneho nta mikorobe, ntabwo najya kwihekura. Ngaho suhuza abantu bawe bakubonye, uzongera kubabwira mwabonye jetiri. Nawe ugira ubwenge. Iminota hano ndayikubise. Cyane, nawe usigaye umeze nk'inkuyu, nawe nta bwenge. Cyoko mba yayihereza yishe ku isi. Tonto. Oya, ni prank, ntabirenze. Ku buryo utuma nawe ndya amakariso, ureba ko ari Cyokora amakariso. Ese yakubwiye ko yayitetse se? Ubu ngiye guhita njya kwa muganga kuko ibi Yambwiye ko bigoye yayitetse. inkumi. Wowe se ikariso bari gutekera wayirya? Cyokora mani muri abana Uri umwana mubi, nyine urankubise, murakoze neza ungize prank ibyatsi. mugumye muzikine. Oya sha, wigenda suhuza abantu, ariko ngabanya umushatsi, suhuza abantu please. Rekura. Ubu Tonto, icano ni iya Muhoza cyangwa ni iyanjye? Sinateguye Ku neza. buryo Muhoza asigaye agushuka mukaza kunkorera ibintu Oya, byose se ko ari iterambere ryawe? Ngaho icara ubanze. Iterambere ryo kundisha amakariso murumva ari iterambere? Shingukaho mu Ako se kari nshyashya, wuburaga iki? Ubu se ngewe imigeri, reba ahantu hose nabyimbye. Yakwiyamye n'ikindi gihe ujye mwumva nawe. Ako se, please, please, please. Ushaka se noneho no kunyambura Wanze no kuvugira nkwambura se, nkwambura nkubaza iki? Ndekura nyine, ndakwiyamye, ndakora ikindi gihe. Guys, mwabibonye, Nana yarakaye. Ubwo ngubwo sinzi ikintu ndi bukore kugira ngo asubire muri mood. Mana yanjye, kajye kumuturisha. Gusa prank yanjye igenze neza, muze kutubwira uko mwabibonye. Ciao ciao, bye.